mwaramutse bana bacu uyu mwanya rero tugiye gukurikirana isomo ry'ikinyarwanda nkuko bisanzwe hano rero mfite umwandiko ngiye kubasomera mutega amatwi hanyuma ndaza kubabaza ibibazo umunsi umwe nabajije mama nti ese gusoma neza niki mubyeyi wanjye bikorwa gute nabigenza nte kugira ngo nje nsoma neza mama aratangara ati yo mbese burya ntimuriga utumenyetso tubafasha gusoma neza nuko aransobanurira ati gusoma neza su gusoma wiruka mu nyuguti vuba na vuba ndetse zimwe ntuzivuge uko bikwiye gusoma neza no kwitonda ukavuga amagambo uko yanditse ukurikiza neza ibimenyetso biyatura bigufasha kutajandajanda iyo usomye usukiranya amagambo ntugira aho uruhukira wowe ubwawe ntushobora kumva icyo usomye kandi nta nubwo ubasha kucyumvisha abaguteza amatwi murakoze numva rero uyu mwandiko mwumvise ni ikiganiro cyabaye hagati y'umubyeyi n'umwana nagira rero mbabaze ibibazo ndebe ko kuko mwawumvise ninde wambwira ibibazo bitatu nabajije mama aha ngo gusoma neza niki urakoze cyane cyo ni ikibazo cya mbere namubajije icya kabiri namubajije yego nabigenza nte kugira ngo nsome neza nabigenza nte kugira ngo nsome neza muriko mu buryo namubajije kibazo cya gatatu ese gusoma neza bikorwa bite murakoze cyane ndumva mwabyumvise hanyuma mama ngo yatangaye avuga ngo iki ngo yo mbese ni muri gutumenyetso tubafasha gusoma neza ibyo rwose mwabyumvise yambwiye ko gusoma neza ari ukugira gute ari ukubigenza gute yambwiye ko gusoma neza ari ukwitonda ukavuga amagambo uko yanditse ukoresha neza ibimenyetso biyatandukanye murakoze cyane nshuti zanjye ndabona rwose umwandiko wacu mwawumvise aha murumva rero ko kiriya kiganiro cyabaye hagati ya mama nanjye cyari cyiza cyerekezaga ku bijyanye no gusoma neza hanyuma mama ikintu yambwiye ngo hari ibimenyetso bidufasha gusoma neza aha ndagira ngo rero murebe hano rero hano imbere hari rero hari interuro zihari muzitegereze muzitegereze ego mugende munazisoma bucece mugende muzisoma bucece ninde wasomera interuro ya mbere abana bakunda ababyeyi na akahe kamenyetso twashyiraho aha yego reka dushyiraho aka kamenyetso turaza kugasobanurirwa muzaza kudusura ryari aha murumva ko iyi nteruro irabaza kashyeho n'aka kamenyetso muraza kukaturaza kukamenya mbega abakobwa beza nibyo interuro
iratangara iri gutangarira abakobwa rigashyira akamenyetso nako turaza kukamenya abana bagiye ku ishuri interuro irahamya haguruka ugende haguruka ugende interuro irategeka nshyira akamenyetso ngo yo mbese burya ntimuri utwatuzo utu tumenyetso rero muri kubona turatwita twitwa utwatuzo utwatuzo abana bakundana bakundwa n'ababyeyi iyi interuro yacu irahamye shyiraho iki akakatuzo bakita akabago nibyo muzaza kudusura ryari akakatuzo bakita akabazo mbega abakobwa beza akatuzo nyine kurako interuro itangara turakita agatangaro muzaza kudusura ryari interuro irabaza dushyiraho akabazo abana bagiye ku ishuri interuro irahamya turashyiraho akabago haguruka ugende interuro irategeka turashyiraho agatangara yo yo hano muri mara yo niki ni amaranga mutima ni ibyiyumviro by'umuntu yo shyiraho agatangaro mbese burya ntimuriga utwatuzo murakoze cyane rero interuro zacu mwazibonye niyo twagiye tuzishyiraho twatumenyetso wa mubyeyi yabwiye yambwiye kugira ngo menye gusoma neza utu twatuzo tuzagenda tudukoresha dusoma inkuru imyandiko inyuranye kugira ngo twumvikanishe neza rwose ibyo dusoma hanyuma rero tujye ese utwatuzo ni iki nkuko mubibona hano imbere utwatuzo utwatuzo ni utumenyetso tutari inyuguti dukoreshwa hagati mu nteruro cyangwa tukayisoza cyangwa tugasoza interuro ngo utwatuzo ni iki ni utumenyetso tutari inyuguti dukoreshwa hagati mu nteruro cyangwa tukayisoza ubwo rero tugiye guhera ku twatuzo dusoza interuro kuko mubibona hariya nindi wambwira akatuzo ka mbere gasoza interuro natubabwiye akabago akabago mwakabonye akabago cyangwa n'akadomo mwakabonye ko tukandika akabago gasoza interuro ihamye nayo nabibabwiye interuro ihamye abana bagiye ku ishuri interuro ihamye iyo usoma ukagezeho araruhuka ukagezeho araruhuka akitsa ijwi rwose kuko ubutumwa bukubiye mu nteruro buba burangiye ukitsa rwose waburangiye urugero abana bumvwa n'ababyeyi interuro irarangiye abana bumvwa n'ababyeyi niyo usoma mu nteruro ukakabona uritsa rwose iyo usoma umwandiko agasoza rero interuro ihamye senyamwishywa ararwaye interuro ihamye nkuko mubibona rero ako kari akabago turakomeza hano hari akabazo ni akatuzo gasoza interuro ribaza muzaza kudusura ryari mwariye iki witwa nde tugashyiraho akabazo witwa nde mutuye he umaze kugira imyaka ingahe yego akabaso gasoza interuro ibaza
umaze kugira imyaka ingahe, muzaza kudusura ryari? Agatangaro na akatuzo gasoza interuro itangara cyangwa interuro itegeka. Urugero, dore intore zambaye neza mama we, natangaye rero riratangara. Mbega ukuntu uyu munsi waberewe, interuro itegeka, haguruka usubize. Turashyiraho agatangaro. Agatangaro kandi gashyirwa inyuma y'amarangamutima. Amarangamutima ni ibyiyumviro, ibyiyumviro bya muntu, niyo marangamutima. Mama we, data we, utwo twatuzo rero dutatu nitwo duhereho dusoza interuro. Ndangira ngo rero mbabaze niba mwumvise ngo utwatuzo niki? Utwatuzo niki? Ni utumenyetso tutari inyuguti dushyirwa hagati mu nteruro cyangwa tukahisoza. Urakoze cyane, nibyo. Nende wambwira rero utwatuzo tumaze kwiga dusoza interuro. Akabago, urakoze. Akabazo, agatangaro. Muri abana beza mwakurikiye rwose, mwakurikiye. Ndagira ngo rero nkuko mubibona hano, ubwo turabizi neza ko mu Kinyarwanda dukoresha ikayi imwe y'ibyandikwa. Ubwo turaza rero kwandika ibi byandikwa biri hano imbere muri iyo kayi. Hanyuma rero nyuma yaho dufite imyitozo. Dufite imyitozo. Dufite imyitozo hano tuza gukora, ni ku manota 10. Tanga intero esheshatu zinyuranye, ushyireho utwatuzo twizwe. Ubwo muratwibuka, ubwo intero ebyiri ziraba zifite akatuzo kamwe, izindi ebyiri akandi katuzo. Twize utwatuzo dutatu dusoza interuro. Muratanga rero interuro ebyiri kuri buri katuzo. Shyira akatuzo kuri izi interuro. Naguhaye noneho interuro, uraza gushyiraho akatuzo. Mbega imyenda myiza, muzaza kudusura ryari? Ababyeyi bakunda abana, mwariye iki? Ngiro umwitozo muza gukora, kandi ndabizi neza ko mukora neza nk'uko bisanzwe. Nshuti zanjye, bana dukunda, rero mugire umunsi mwiza, dukomeze twirinde iki cyorezo. Igihe dusohotse twambara agapfukamunwa tugiye ahantu hari abantu benshi, kandi tukarabe kenshi amazi meza n'isabune. Urakoze cyane.